dore ingingo eshanu ndi bwibandeho mbaganiriza muri uyu mugoroba. Iya mbere ni uburwayi n'imipfire ya Perezida Paul Kagame. Ingingo ya kabiri ni uko igihugu kiyobowe cyangwa kitayobowe muri iki gihe. Ingingo ya gatatu ni icyo itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2015 riteganya. Icya kane ni icyo dusaba ingeri zinyuranye z'abenegihugu. Icya gatanu ni icyo twifuza ku bihugu by'inshuti n'ibihugu duturanye. Reka rero mpere kuri iyo ngingo ya mbere. Namwe murabyumva ko ikiganiro turimo atari ikiganiro nk'ibyo dusanzwe dukora, ni ikiganiro kitoroshye. Ariko ntibingoye kubibaganiza kuko nabigarutseho kenshi cyane. Nk'uko mubizi, Perezida Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, guhera mu mwaka wa 2000, mu by'ukuri guhera muri 1994 yari Vice Perezida bakimara gutsinda intambara, yabaye Vice Perezida. Hanyuma nyuma yo gusezererwa kwa Perezida Pasteur Bizimungu mu 2000, Paul Kagame aba ari wa Perezida, aza kubitorerwa mu mwaka wa 2003, aza kongera gutorwa mu mwaka wa 2010, aza kongera gutorwa mu mwaka wa 2017. Ubu ngubu akaba ari kuzasoza manda ye mu mwaka wa 2024. Perezida Paul Kagame rero tumuheruka mu ruhame, mwese murabyibuka, ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka, ubwo yari mu mwiherero w'abayobozi. Umwiherero dusanzwe tuzi ukuba, dusanzwe tuzi ukorwa. Icyo gihe yari ahari, avugana n'abayobozi bahari, ababwira ijambo, abwira abanyarwanda ijambo nk'uko dusanzwe tubimuziho. Nibwo mu by'ukuri tumuheruka bwa nyuma imbere y'abaturage ku buryo bugaragara. Nyuma twaje kumurabukwa rimwe akaraba ibiganza mu gihe ya ndwara ya COVID-19 yari imaze guca ibintu, ngo yereka abantu uko bajya bakaraba neza kugira ngo bayirinde. Nibwo bwa nyuma tumuheruka mu ruhame. Ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu mu mwaka uyu nyine w'2020, twamenye amakuru y'uko indege ye bwite yahenda kuda kugendamo igeze i Londres, ndetse iyo ndege iza kwatinda ku buryo budasanzwe, ihamara igihe kirenze ukwezi. Abantu bose babona ko hari ikibazo, babona ko bidasanzwe. Nanone ariko byahuriranye n'igihe nyine iriya ndwara amaze kuvuga ya coronavirus yari irimo ica ibintu. Uwo munsi ku iyo tariki ya 21 z'ukwa gatatu, Perezida Paul Kagame agera i Londres, mu Rwanda hasohotse amabwirizwa yitwa amabwiriza ya Minisitiri w'Intebe Dr Ngirente. Amabwiriza yarakakaye cyane, yashyiraga igihugu mu byo bita lockdown cyangwa guma mu rugo. Amabwiriza yamburaga abenegihugu uburenganzira bwabo bwose bw'ibanze. Dutangazwa kuko tubikurikira nuko ayo mabwiriza adasinywe n'umukuru w'igihugu, ahubwo akaba asinywe na Minisitiri w'Intebe, kandi ntacyo batubwiye. Ni nuko twatangiye gukanguka, duhita tubona ko mu gihugu hari ikibazo kitoroshye. Ibyo byemezo bya Dr Ngirente cyangwa se ayo mabwiriza ye yakurikiwe n'akajagari kadasanzwe mu gihugu, byerekanaga ko rwose Perezida nk'uko tumuzi tumumenyereye atari mu gihugu. Murabyibuka nyine haje ibyo kwicisha abaturage inzara ku buryo bwisumbuye bwari busanzwe. Ariko icyadutangaje n'abasirikari badutse. Abasirikari twari tuzi ko basanzwe ari discipline, wenda hari abakora amakosa ari n'abakora ibyaha, ariko ibyo gusohoka bakajya mu ngo z'abantu gusambanya abagore bafite abagabo ku ngufu twari tuberutse mu gihe cy'intambara. Ntabwo byari biherutse ibyo ngibyo, nyamara byarabaye nyuma yari amabwiriza no kubura kwa Perezida Paul Kagame. Habayeho gahunda yo gukomeza kurenganya abantu no kubasenyera nk'abandi babanyahemuri uko byagenze. Habayeho iterabwoba rikomeye mu gihugu, iryo ryari risanzwe ariko bararikajije cyane. Habayeho n'ikindi kintu cyo gufunga abasore rwose b'abanyamakuru bari bashishikajwe no kwerekana no kuvuga ukuri kuko abaturage babayeho, barabafunga, barabakukumba. Ibyo nabyo bimose murabyibuka, sinabirondora. Akaduruvayo kabaye kenshi mu nzego z'ubutegetsi, abategetsi benshi barabura, tuyoberwa iyo barengeye. Ibyo mwese murabyibuka. Uko twakomezaga kubaza Perezida aho aherereye, benshi baduhinduye umusazi.
bakomeza kubaza impamvu ngo tubaza ngo aho perezida yaba ari ntibumve impamvu tubibaza. Icyakora ku ruhande rw'u Rwanda, agatsiko kasigaranye ubutegetsi kakoze uko gashoboye kose mu gucura amavideo n'amafoto, ibi bita fake news, akaba ari byo bereka abanyarwanda basubiza ibibazo tubaza, bavuga ko perezida Paul Kagame ahari kandi ko ari mu kazi ke. Benshi barabyemeraga bati buriya kuko arahari kandi ari mu kazi ke, ariko twebwe ntabwo twigeze tubyemera, twakomeje kubaza ikibazo. Ndatinze muri ibyo rero by'uko igihugu cyagiye mu kaduruvayo kadasanzwe, reka ngaruke kuri iyo ngingo ya mbere twavuze byerekeye uburwayi bwa perezida Paul Kagame. Mu by'ukuri yageze mu Bwongereza kuri iriya tariki nababwiye ya 21 z'ukwa gatatu, kubera ko yararwaye cyane kandi bikomeye. Abaganga b'abahanga b'Abongereza baragerageje kumuvura, bagerageza kumusuzuma ngo barebe icyo arwaye, ariko birabayobera, babona ko indwara ntacyo bayikoraho. Mu yandi magambo, Abongereza byarabananiye. Byabaye ngombwa rero ko hitabazwa ngo abaganga baba bafite ubuhanga bwisumbuyeho, hakaba haratoranyijwe abaganga bo mu gihugu cya Israel. Hagati aho rero perezida Paul Kagame yashatse kujya muri Israel, ndetse rwose nababwira ko bamwangiye no gufata ya ndege nyine yari ikiri ku kibuga ya ndege ye, ku mpamvu nazo badusobanuriye, bamusaba kugenda mu ndege isanzwe nubwo hari mu gihe cya Covid. Ntabwo bemeye ko aza mu ndege ye kuko igihugu cya Israel kitari kigishaka ko bigaragara ko gishaka kumufasha. Ibyo kandi nabo akaba bizi neza, cyangwa se nabe babizi kubera amakosa ngo baba barakoze, ngo bakaba baragiye gukorana no gucuruza iby'intwaro mu bihugu bitajya imbizi n'igihugu cya Israel. Namwe muzi ko ari igihugu cyitwara uko kibikunze, ntabwo gikunze kuvugirwamo. Byabaye ngombwa rero ko perezida afata indi ndege, kandi nabyo murabyibuka icyo gihe mu minsi ishize hari igihe higeze gutambuka impuha ngo ya ndege, kuko twakundaga kuyibaza kandi tunavuga ko ikiri i Londres, ari nacyo kimenyetso twari dufite ko perezida Paul Kagame akiri i Londres. Higeze gutambuka igihuha ngo iyo ndege ngo bagiye kuyigurisha, ngo iyo ndege ngo igiye gusubizwa ngo muri hangari yayo, ngo bisanzwe yo muri Turukiya. Mu by'ukuri igihe babivugaga muze kureba namwe amatariki, nuko perezida Paul Kagame yimuwe kandi atayigiyemo, ahubwo ajya mu ndege isanzwe mu gihugu cya Israel. Hopital yagiyemo turayizi, yajyanywe muri Hopital Universitaire ya Haifa. Haifa aho ngaho ni umujyi wa gatatu ukomeye muri Israel, bakunze kwita ngo ni capitale économique y'icyo gihugu, ababizi murabizi. Ukaba ufite universite ikomeye cyane mu gihugu yo mu by'ikoranabuhanga cyangwa ibita high tech. Iyo universite rero ikaba ikomeye cyane ikaba ifite nyine ibitaro bikomeye, nibyo Paul Kagame yajyanywemo mu mujyi wa Haifa kugira ngo bamusuzume n'ibishoboka bamuvure. Abaganga kabuhariwe rero bitaye ku buzima bwe, bamukorera ibizami byose bishoboka, cyane cyane ko bakekaga ko ashobora kuba arwaye kanseri y'igikatu. Iyo kanseri akaba ariyo imumereye nabi. Ubwo rero bakoresheje ubuhanga bwabo, bakora uko bashoboye, batangira kumupimiraho imiti imwe n'imwe, ariko baza gusanga afite ikibazo gikomeye kurusha icyo batekerezaga, kuko basanze afite nervous breakdown ikaze cyane. Nervous breakdown akaba ari uko ubwonko, ngerageje kubivuga mu magambo y'Ikinyarwanda, basanze ubwonko bwe bwarashiririye, le système nerveux complètement désintégré. No kuvuga umutwe we, ubwonko nkuko bikora mu mubiri muzima, ntabwo bwari bugitegeka izindi ngingo z'umubiri ngo zumvire, bwari bwarapfuye. Amashanyarazi banza harabayemo kurusirikwi, ubwonko bwe birarangira. Noneho bavuga, murabizi ko gupfa k'umuntu nyine bihera iyo ubwonko butarapfa ubukiri muzima, iyo ubwonko bwapfuye biba byarangiye. Bo bemeje ko ubwonko ntibwari bwapfuye, ariko bwari bwarashwanyaguritse ku buryo butagitanga komande ngo izindi ngingo z'umubiri zikore. Ibyo ndabibabwira kubera ko harimo video yahiherekeje ayo makuru ndiho mbabwira, yerekana perezida Paul Kagame agerageza gushinga amaguru
ariko amaguru ntafate, agasa n'urubingo ahuhwa n'umuyaga. Bivuga ko umutwe nta gikorana n'ingingo zisigaye, noneho bimeze gutyo. Nuko abo baganga barasuzuma bemeza ko mu by'ukuri ntacyo bashobora kumukorera na busa, cyane cyane ko byari bijyanye n'ububabare budasanzwe. Bakavuga ko bemeza ko bamugiye kumushyira mu byitwa soins palliatifs. Soins palliatifs ni ukuvuga kumuha imiti no kumuha amasonde atuma akomeza guhumeka igihe cyose abo mu muryango we bakibigennye batyo. Ariko ayo masonde baramutse bayakuyemo, baramutse babonye ko igihe kigeze bakayakuramo, mu by'ukuri Paul Kagame nta kibaho, byararangiye, iby'ubuzima byararangiye. Ayo masonde rero ni imiti yo kumworohereza ububabare, nta kindi amaze no gutegereza ko igihe cyo kuvamo umwuka burundu kigera, cyane cyane biramutse byemejwe n'umuryango we ko babona bitakiri ngombwa gukomeza gutanga amafaranga kandi umuntu adateze gukira. Ndagira ngo mwumve ko Paul Kagame icyo abo baganga bemeje ari uko adateze gukira, yabaye ikimuga cya burundu. Ibisigaye ntabwo ari ngewe ushinzwe kubitangaza, ibisigaye bizatangazwa n'umuryango we, kuko ari wo wonyine ufite uburenganzira bwo kwemeza umunsi n'isaha yo gukuraho ayo masonde, bakareka umusaza akaruhukira mu mahoro, kuko n'ubundi byararangiye mu by'ukuri. Munyemerere ko ntajya muri details z'ibyo bintu, ntabwo ari njye ubishinzwe, ahubwo ndaza gusaba umuryango we ko wakora ibisigaye. Reka njye ku ngingo ya kabiri. Ahubwo nubwo bizwi nyine abayoboye igihugu muri iki gihe mu buryo butazwi, bazi ko Paul Kagame yabaye ikimuga ku buryo bwa burundu, mu by'ukuri yapfuye. Igihugu gifite uko kiyobowe muri iki gihe. Igihugu kimaze amezi 6 nacyo kimeze nk'ikiri kuri sonde nk'izo ngizo zirimo muri perezida, kitariho, kidahumeka. Kubera iki? Kubera ko agatsiko kasigaranye ubutegetsi katanazwe, udashobora kumenya ngo ni kanaka, kuko ntaho banditse mu gitabo ko aribo bafite ubutegetsi. Kakoze ibintu bikomeye cyane. Ibintu bikomeye bya mbere nuko kafasha abategetsi bose. Itegeko nshinga ryahaye inshingano zo kugira icyo bakora mu gihe perezida wa repubulika adahari, bose karabafunze mu buryo butemewe n'amategeko. Abo ngabo ni bande? Abo ngabo ni perezida w'urukiko rw'ikirenga, muri iki gihe akaba ari Dr Nteziryayo Faustin. Uyu nguyu akaba ari ufite ububasha bwo gutangaza ko umwanya wa perezida wa repubulika ntawe urimo, sede vacante cyangwa siège vacant, la vacance du siège. Niwe ubishinzwe. Itegeko nshinga ribimuhera uburenganzira mu ngingo y'105. Ibi ngibi akaba bitangaza, turaza no kugarukaho mu kanya, akaba bitangaza kubera ko perezida yeguye cyangwa yegujwe, kubera ko byagaragaye ko afite ubumuga bwa burundu cyangwa se yapfuye. Uriya rero Dr Nteziryayo Faustin, niba mwege mujya mumubona, nge naramushatse naramubuze, biragaragara ko afunze, sinzi yafungiye, ashobora no kuba afungiye mu rugo iwe. Ibyo ari byose ntiyemerewe kuba yagira icyo akora. Mubyumve ko ariko bimeze, ntawe ukimuca iryera. Undi uteganywa n'iyo ngingo y'105 ni Minisitiri w'Intebe. Minisitiri w'Intebe we ubundi ashinzwe kumusigariraho igihe abuze by'igihe ariko azagaruka. Uwo rero ni bwana Dr Ngirente. Mu minsi ishize twarakundaga kumuvuga, ndetse tukamwita, twageze naho tumwita izina tuti ni Dogiteri Kiduma, kubera igihugu kiri mu mage, igihugu kiri mu bihe bikomeye, perezida ntahari, we yari yicecekeye, byararangiye. Nyamara tukaba tumuzi ko ari umuntu w'umunyabwenge kandi ushyira mu gaciro, bivuze ko yahatiwe kutagira icyo akora, mu by'ukuri arafunze. Ariko kubera ko twateye indende, mu minsi ishize mwagiye kubona mubona ngo aje mu nteko ishinga amategeko, ngo aje kuvuga kugira ngo bamutwereke ko akiriho, kuko nawe twibazaga niba mu by'ukuri bataramwishe. Noneho bamugejeje ageze mu nteko ishinga amategeko, atangira kuvuga amadosiye nyine. Ubundi ni umuntu w'umunyabwenge, ariko byagaragara ko ayo madosiye atazwi, baramuzanye gusa kugira ngo bamutwereke duceceke. Ariko nyuma yaho yarusimburwa. Ngira ngo murabizi ko kugeza ubu ngubu nta wamusimbuye. Dr Ngirente niwe ukitwa Minisitiri w'Intebe. Muzongere mu muce byera. Mezi 6 atagaragara, cyakora hagaragara sinyatire ye ku byemezo tutazi iyo byafatiwe, hagaragara sinyatire ye gusa ngo ari gusinyira ngo mu mwanya wa perezida, ariko bataratubwiye uko byagenze. Bivuga bakabitangaza, igihugu kikamenya uko bimeze. Ntabwo abanyarwanda bose ari ibicucu ku buryo batagomba gusobanurirwa uko igihugu kigenda. Ubwo rero undi bireba
ni perezida wa Sena. Perezida wa Sena muzi ko umutwe inteko ishinga amategeko yacu ifite imitwe ibiri, umutwe wa Sena n'umutwe w'abadepite. Perezida wa Sena rero muri iki gihe ni uwitwa Augustin Iyamuremye, muzambarize aho yababa niba hari uwamubonye, niba hari ukimucibye, nawe baramufunze. Ntago avuga, bamwatse ijambo, ntavuga, arafunze. Undi ni perezida w'umutwe w'abadepite. Uwo ngo muri iki gihe akaba ari madamu Mukabarisa Donatira. Nigeze kumva sinzi ahantu babeshya ngo yavuze mu minsi ishize, ariko muzamunshakire mutubwire niba akigaragara. Banza we baramuhaye akanya ko kugaragaraho gatoya, ariko afunze umunwa, arafungiye iwiwe, ntasohoka. Abaturage bose bavuye muri guma mu rugo, abayobozi nibo bayihezemo. Abandi bafunze ku buryo bw'igitangaza n'abayobozi bakuru bose ba gisirikare, aba officier supérieur bose abo bajenero bose, hafi ya bose barafunze. Bafungiye iwabo, babambuye amatelefone, bababwiye ko bagomba kuguma mu rugo, kuwasohoka akajya gusura mugenzi we yaraswe. Ibyo nayo ni amakuru muzi. Ibyo ariko simbitinda busike cyanzindwe uyu munsi, ariko mumenye ko abayobozi bose bakuru bagira ikintu bakora bose bafunze, ari nabyo byerekana ko agatsiko kiko kazi ibyo kari gukora, wenda kazi n'ibyo kari gutegura. Akaba ariyo mpamvu niyemeje ku Nyarwanda uyu munsi, kuko ntibigomba gukomeza gutyo, byanze bikunze hagomba kugira igikorwa. Ibyo byongeraho rero ko abaturage nyine bakomeje guhezwa mu rujijo no mu iterabwoba no mu nkuru z'impimbano gusa, ntibabwirwa amakuru y'uko igihugu giteye. Hari umuhanga wigeze kuba ministre mu Budage mu myaka y'1933. Icyo gihe muri uwo mwaka baremye ministeri yitwaga Ministère de la Propagande, ministeri ya propaganda. Bayishinga umugabo w'umunyabwenge cyane witwaga Goebbels. Uwo nguwo rero akoresha imvugo yari isanzwe, ariko si wayihimbye. Ntabwo nzi Kidage, nari kubibabwira mu Kidage, ariko we yabibyaje umusaruro. Mu Gifaransa baravuga ngo monter, il en restera toujours quelque chose. Monter, il en restera toujours quelque chose. Beshya, ubeshye, wongera ubeshye, ntazabura ababyemera. Nibyo bari kudukorera i Kigali. Agatsiko niyo principe gakoresha. Umuntu aratera hejuru avuga ikintu cy'ukuri ko kakazamura ibinyoma, kagahimba amavideo, kagahimba amafoto, kagahimba ngo Kagame yagaragaye niyo haba ari mu matongo, nta bihunyira bihari, ngo abantu bakavuga ngo ariko ngo bamubonye, koko ngo bamubonye kuko nta kundi. Ikinyoma cya nyuma mwiyumviye nuko mu minsi ishize badukubiseho igipindi. Icyo gihe n'ubundi twari twakoze mu gaho mwatubwiyeho perezida ari. Bati perezida arahari, atahubwo azajya gusura igihugu cya Malawi we na First Lady, ngo guhera ngo ku itariki ya 11 z'ukwa munani umwaka wa 2020. Ubwo ngira ngo muri Malawi ubwo mwaramubonye gahebwo kajya, kandi ibyo bakabikoresha ibinyamakuru byo muri Malawi bahaye amafaranga agomba gufasha abakene n'abana, akajya muri ibyo ngibyo. Muri Malawi ngira ngo perezida abo muri Malawi bazababwire perezida Paul Kagame ntawe barabutswe. Ubwo mvuze makeya, ibinyoma byari byinshi. Amavideo yose mwakomeje kubona muri iyi minsi babereka ngo arahari ni muzima, mumenye ko byari fake news, kandi twagiye tubibabwira.